Radio umwe uyu munsi turi ku cyumweru tariki 21 z'ukwezi kwa gatanu umwaka ni 2023. Tukaba twinjiye muri studio za Radio umwe turi kumwe n'umutumirwa akaba ari Bwana Savio. Savio mwamwe kumva ngo musuze abakunzi ba Radio umwe, musuze abanyarwanda ndetse musuze n'abumvurimi rw'ikinyarwanda haba mu karere cyangwa hanze ku isi hose. Turabizi ko ikinyarwanda abanyarwanda bari ku isi yose, abumva ikinyarwanda bari ku isi yose, kubera ko isi yabaye mudugudu. Murakoze cyane Bwana Francois Mutuyemungu kubw'ubutumire bwanyu, ndabashimiye. Nibwo bwa mbere mu by'ukuri, ariko twajyaga tubakurikirana mu biganiro bitandukanye bigeza ku banyarwanda, kandi mu by'ukuri n'iby'agaciro. Rero nkaba ngusuhuje kandi nsuhuje n'abari ku buhanga bw'ibyuma mfatanyije, ngasuhuza n'abanyarwanda hirya no hino bumva Radio umwe, bakurikira Radio umwe mu buryo ibagezaho ibipfa hirya no hino, cyane cyane mu Rwanda no mu karere. Nkaba nizera rero ko turi bugirane ikiganiro cyiza. Bwana Francois, urakoze cyane. Murakoze cyane, twongere tubashimiye rwose kuba mwigomye uyu mugoroba mukaza kuganiriza abanyarwanda kuri cano ya Radio Ubumwe n'iby'agaciro. Banyarwanda, banyarwanda kazi nkuko bisanzwe, rero ni njye Francois Mutuyemungu muribuze kuba mutaramana kuri uyu mugoroba tubagezaho ibiganiro amanaliza atandukanye muri jewe politike, kuvuga politike yo mu karere cyane cyane k'ibiyaga bigari, aho tubona ko umutekano mu kugenda uba iyanga, aho intambara bigaragara ko mu minsi mikeya, mu minsi iri imbere, ibintu bishobora kuzaba bibi cyane. Ntabwo tuzavuga ngo ni Kongo yonyine mu Rwanda, kubera ko ziriya ntambara zigira ingaruka mu karere kose. Ukaba dukomeje kubona aho Kongo ikomeje kwitegura intambara, tukabona i Kigali nabo bakomeje kwitegura intambara, cyane cyane ko twabonye ko barimo kurunda ingabo nyinshi cyane ku mipaka. Akanya tuvugana wagira ngo rwose imbere mu gihugu nta ngabo zihari, kubera ko inyinshi zose bakoze sentire, wabwe ngo ni sentire, bakoze uruzitiro ruzitiye u Rwanda, ubundi kugira ngo abo bazohereza muri Congo igihe ruzaba rwambikanye bazabe ngo bacunze rwose imbibi z'u Rwanda kugira ngo hatagira umwanzi winjira. Ariko ibi byose ukabona ko mu by'ukuri nk'uko twabivuze ari mu rwego rwo kwitegura intambara. Turibuze kureba ku ruzinduko rwa porekireri wa CPI ari rwo rwa rukiko mpuzamahanga ruhana abantu bakoze ibyaha by'inyokomuntu na za jenoside n'ibiki byose, rukaba akaba ategerejwe i Kinshasa, ndetse muri gahunda afite akazi azasura Sud Kivu, ubwo byumvikana ko azajya gusura bya bitaro by'ipanzi bya Dr Mikwege, aho azajya kwirebera ubwe aho ziriya ntambara z'urudaca za buri munsi, kandi bigaragara ko zagiye zirwanywa na za RDF n'indi mitwe bagiye bakorana, aho abagore ibihumbi n'ibihumbi bagiye bafatwa ku ngufu muri ziriya ntambara zose Kagame yagiye ashoza muri Congo, izaba ziriya zatangiye ari ziriya za Bakabira ukaza kuri zino za RDC, hakaza zino zaje za CNDP, hakaza zino za M23 ya mbere, none tukaba twinjiye muri M23 ya kabiri. Ariko ibi byose akaba ari RDF yinjira muri Congo mu mutaka cyangwa muri umbrella cyangwa mu ikote ry'imitwe yindi baba bashinze entre guillemets, babeshya ngo ni abakongomani, ariko twe tukaba tubizi neza ko ari imitwe ari RDF iba yibereye hariya muri ya gahunda yo kugira ngo bageze ku mabuye y'agaciro bamatse ibihugu na za mafia bakorana, ariko abanyarwanda bakaba nta makuru baba bayifiteho. Turibuze kongera turebe ku bijyanye na diaspora, aho agatsiko nyuma y'uko bigaragara ko rwose diaspora batayikontrola,
bakoze ku bajenerali, bagakora ku ambasaderi, bagakora ku baminisitiri, ngo bahaguruke bajye kuri space ubundi ngo baganirize abadiaspora, kubera ko babona ko batabakontrola. Ese bizakunda ko bigaragara ko kuri ibintu birimo babana birebire cyane? Turakwibaza uti generali muzima ajya kuri space gusobanurira abadiaspora gute ko amakuru tuyifitiye? Diaspora ikeneye amakuru yavana kuri radio umwe, yavana kuri radio, radio menshi cyane turabizi neza. Mu gihe mu Rwanda bo ngo bahatira amacano gucishaho ibintu ngo by'igisupusupu, abafite amataye ngo bafite batwitse bagize gute, ugasanga nyine abavuga ukuri bo bafungwa cyangwa bakwica. Ari nayo mpamvu tubona bacyuma bafunzwe kubera bavuga ukuri, abantu nka bakarasira bagiye bafungwa, abantu nka bayidamange bagiye bafungwa. Ariko mu by'ukuri ukabona ko mu by'ukuri iyi gahunda y'abayobozi bakuru ngo bagiye kwinjira kuri space nyuma yaho Kabarebe yavuze ko urubyiruko rwabatanye urugamba, mureko ko Kabarebe yasabye urubyiruko ngo rumufashe intambara yo guhangana ngo n'aya maradiyo yacu ngo arimo arabica, arimo arabica bigacika, arasaba urubyiruko ngo nuruhaguruke rwose ngo rujye ku rugamba duhangane. Ariko urubyiruko kubera ko rwasobanukiwe, rwarebye hanze, rurebye ku kintu bita social media, basanga ibintu birarenze. Wajya gusobanura iki se ko ukuri ari ukuri ikinyoma cya FPR ko kikubise hasi nta utarabibonye? Abaturage benshi basigaye bavuga bati mwatubenshe kenshi ku bwa pose ya Sabagina twabonye ko rwose burya ari ukudukanga mukatubikamo ubwoba, byose birashoboka. Kaba bikwereka ko mu by'ukuri igipimo cy'uko ubutegetsi bwa Kagame na FPR bugeze aho umwana arira nyina ntiyumve, bugeze aho umwanzi aho umwanzi rwose ashaka kubona abo bakabarebe, abo ba James Musoni, abo bose ba ambasaderi Vensa mu Bubiligi, ngo bagomba gutangira propaganda muri diaspora ngo rwose babigishe. Ibi rero ntabwo biraza gukunda, kubera ko kuri kwarangije gufata escalier buke buke kwageze hanze. Ikinyoma cya Kagame cyari cyarafashe sansere kikagerayo vuba cyihuta, cyakubitiwe hagaragara. Kandi koko mu gihe ibi byose tuvuze kubireba, ese bigamije iki? Bagiye kwihisha diaspora nyarwanda ku bijyanye na Congo gute? Kandi ko tuzi ko Vensa kuri ambasaderi Vensa yirukanywe i Kinshasa, mwamwibuka mwese mwese anyura muri Fleuve Zaire, ahanyura rwose mu kabote kantu k'ubwato bubajije mu biti. Ambasaderi muzima ahunga, ibyo mwarabibonye ahungira Brazzaville, yagiye mu bwato rwose bubayabaye, bikwereka ko ikibazo gikomeye kurusha uko abantu bagitekereza. Ahangaha tukaba tuza kubona no kureba noneho ku kibazo cy'abantu barimo gusenyerwa. Turabizi ibi bintu by'ibiza akenshi na kenshi iyo byabaye, leta ya Kagame ibisabiramo imfashanyo, imfashanyo zaza akazizijyanira mu ntambara, ubundi bakajya gusenyera abantu babeshya ngo ni ahantu ngo ibiza bizabasenyera, aho kugira ngo ya mafaranga yaje ajye gufasha abandi basenyewe, ahubwo bajya gusenyera n'abandi amafaranga bakayajyana mu bindi. Kandi ayo mafaranga baba yasabye kugira bavuga ngo mudufashe amafaranga muri za Banki Mondiale, bimure bariya abantu batuye aha n'aha n'aha n'aha, ngo ibiza bitazabakoraho, bitazabasenyera, bikabica. Ariko amafaranga yamaze kuza bayakubita iposhi, ubundi bakabasenyera bitwaje rya tegeko ngo towa, cyangwa bimwe bavuga ngo bubatse ngo ahantu ahantu hatari hagenewe kubakwa. Ariko ukibaza ko mwagiye gusaba amafaranga, amafaranga akaza, kuki mutimura ba bandi ko aricyo mwamwayazaniye? Ibyo twabibonye nka Kangondo ya mbere n'iya kabiri babatije Banyahe, aho bagiye bagashaka za miliyari, ariko zamara kuza bagashaka guhatira abaturage kubajyana mu nzu zabo baba barubatse hariya za Kanombe zikabura abakiriya, nabwo basondekaga abantu aho umuntu ufite inzu ya miliyoni 50 bamuha agashamburete kangana n'ufite inzu ya miliyoni 5. Bikwereka ko mu by'ukuri hari harimo ubusumbane, hamwe tuvuga ko ari ugutwara ibya rubanda ubusa, cyane cyane ko hari ahantu muri Banyahe bagiye gusaba amafaranga babeshya ngo bazahakora green area, ni ukuvuga ahantu rwose heza cyane, ibyatsi bitoshye, hubatswe bigezweho. Amafaranga barayabonye aho kugira ngo beexproprie abaturage
babaha ingurane, ahubwo babakina muzungu na rara nk'uko dusanzwe tubizi FPR ibigenza. N'ubu ngubu bya biza byabaye Gisenyi bahawe miliyari 130 z'amanyarwanda Banki Mondiali yabahaye, ubu ayo yose ahubwo wagira ngo ibiza byabaye igihe cyiza kuri bo, bari barimo baganya amafaranga y'intambara yarimo aboneka cyane. Ubwo izo miliyoni 130 ziraje buriya bahite bazikubita umufuka bazijyanire mu ntambara. Numvise ko barimo gusenya mu Rwanda hose, ari mu mujyi cyane za hariya za Gisozi, barimo basenyera abantu ngo ni mu manegeka. Ariko ibyo byose bikaba byarashakiwe bije, bakajya kuyishaka bagakora proje, ariko amafaranga yamara kugera aho ngaho bagakubita ipashi, ubundi bakabasenyera rwose bitwaje ibiza nk'ibi ngibi. Barabasenyera gute ko nta biza bigiye kuza, ko imvura irimo guhita, izuba rigiye gutangira kuva? Ibi bikwereka ko mu by'ukuri ni kwa gutwara imitungo ya rubanda ku busa, kandi bayisabishije. Ni ukuvuga ngo abaturage bari mu byago, Kagame nabo bafatanya bakajya kubisabisha ngo babatabare abaturage batarishwa n'ibiza, ariko ifaranga rya amakashi yamara kuza abaturage bakabasenyera ku busa, bagahindura bya bindi ngo noneho ngo bubatse ahantu hatemewe n'amategeko, kandi amafaranga bayarangije kwinjira bakayakubita ikashi. None Bwana Savio, ngira ngo dutangirire ku ngingo ya mbere, dutangire ku ngingo ya mbere aho turimo tugaruka tureba umutekano mu karere, intambara ya Kongo n'u Rwanda RDF, kuko ni u Rwanda birimo hariya, irabandanyije. Kongo irimo iritegura bigaragara cyane, i Kigali nabo barunze abasirikare ku mipaka yose ngo rwose bakore sentire ngo igihugu kibe kirinzwe neza, ariko bigaragara ko babizi ko intambara igiye kuba muri biriya bice bya za Masisi na Rutshuru azaba ari indyankurye. Ubwo bivuga ko niba agiye gufunga gukingira ku mbibi zose z'igihugu, agiye kohereza noneho abasirikare benshi mo hirya bakazarwanira iyo ngiyo, we akaba yumva yuko ngo igihugu akirinze. Ariko mu by'ukuri urebye imbere mu gihugu hagati, nta basirikare barimo kuko amahenite hafi yose akomeye barimo bayarunda ku mipaka hari. Ibigo bimwe na bimwe buriya hasigaramo ba bandi babicunze cyangwa ba maoneshwa, ariko ibintu byinshi biri ku mipaka, yaba mu majyepfo, mu majyaruguru, kuri kote y'u Burundi, memu na kote ya Tanzania, memu ni ya Uganda, hari hose. Nuvuga ngo bakoze sentire izungutse igihugu, bikwereka ko mo imbere mo hagati abasirikare bashobora kuba ari bakeya, ariko bikwereka igipimo cy'uko nabo ubwabo bazi ko intambara bagiye kwinjiramo ari indyankurye, kuko ntabwo bigeze bajya kuri alerte ingana gutya. Urabyuka muri Kongo binjiraga uko bashatse, bakagwana uko bashatse, bakagaruka ngo babyina insinzi na Rwandaya, ariko aka kanya sinzi niba babisubiramo, bayibona ko nabo bazi ko bagiye kugwana intambara izaba ari iy'amaraso. Bana François, uranyumva neza? Turabumva gatanu kuri gatanu. Ya, urakoze cyane mu by'ukuri kuba yose ubi highlighting cyangwa se ubivuye muzi, ariko sinavuga ko ariko ubishyize ahagaragara mu buryo bwumvikana kuri icyo ngicyo cy'iyo ntambara. Mu by'ukuri u Rwanda rwashoyemo Congo, ntabwo nshaka kuvuga ko ari Congo yayishoyemo u Rwanda, u Rwanda nirwo rwashoye Congo mu ntambara. Icyo ni ikibazo kigaragarira na buri wese n'uruhinja rwakibona. Iyi ni intambara y'u Rwanda w'ubushotoranyi, intambara y'ubugizi bwa nabi, kandi intambara itari justifiable, sinzi justifiable uko umuntu yakivuga muti, mbese idasobanutse, ngira ngo niko navuga, idasobanutse, intambara idafite impamvu, idafite impamvu. Yes, iyi ni intambara kandi none itari n'iy'abanyarwanda, ndagira ngo icyo nacyo nyongereho kugira ngo cyumvikane neza. Ntabwo ari intambara y'abanyarwanda, kubera ko iyo iza ko ari intambara y'abanyarwanda, iyo mpamvu navuze yagombye kuba yumvikana ihari, impamvu u Rwanda rwajya mu ntambara. Rero ntabwo ari intambara y'abanyarwanda, ni intambara ya kaga wenyine, niyo mbese bita guerre economique, ariko guerre economique y'umuntu umwe ya kaga. Urumva, kugira ngo
ushore u Rwanda cyangwa se abanyarwanda mu ntambara nk'iyo ngiyo ari intambara yawe wowe bwite wihitiyemo ukongera ukayishoramo na duke cyane igihugu gifite kubera ko ziriya ntwaro ubona zose zishyirwamo hariya ntabwo ari intwaro kaga avana muri chess protocol yayindi yavugaga ngo yari yase ni amafaranga y'igihugu ayo mafaranga ni amafaranga yagombye kuba afasha ba bandi avuga yajyaga hariya yishongora ngo ntibaze basobanure impamvu abana barwaye bwaki murabate kurwara bwaki amafaranga yagombye kuba afasha abanyarwanda mu mibereho yabo ya buri munsi ashorwa mu bintu by'intambara za kaga za ekonomike ku giti cye zidafite n'impamvu izo ntambara ziba rero ku ruhande rwa Congo njye navuga ngo Congo n'umwana n'uruhinja n'umusaza iriya ntambara bazayirwana biriya bintu bajya bavuga ntabwo intambara wayijyana mu baturage wowe ukambuka umupaka ukagenda ukajya gutera igihugu nka kiriya cya Congo ukakibuza amahoro ibyo ni ibintu yamenyereye kuva kera ariko ubungubu ntabwo ari cyagihe niyo mpamvu ubona bwana Francois iriya ntambara ubungubu yahinduye isura abanyekongo bose baje gutahura ko intambara za mbere zose zabaciye muri nkumye zibatwara abantu zibatwara n'ibintu zitesha agaciro igihugu cyabo ariko ubungubu bafashe icyemezo cy'uko iriya ntambara bagomba kuyirwana kandi niyo mpamvu ari intambara yakomereye kaga cyane niba wibuka intambara kaga yarwanye ashyiramo bariya RDF na bariya agenda akihisha inyuma yitwaje uhereye ku bwa Nkunda uhereye ku bwa M23 ya mbere n'izindi zose yagiye ashoramo burya ashoramo ntambara nyinshi amafaranga kubera inyungu ze ahoramo ariko izo ntambara uko yazirwanaga mbere ntabwo ari cyo gihe cy'ingiyo uko kwimumereye abanyekongo ntabwo izo ntambara bigeze bazitaho impamvu nayikubwira nayo nanone impamvu abanyekongo batigeze izo ntambara za mbere bazinjiramo ni ubuyobozi bwayoboraga Congo butagaragazaga ikibazo cy'izo ntambara icyo ari cyo navuga ko ubuyobozi nabo ubwabo bwari bwarinjiriwe bwarabaye infiltre kubera kaga yagiye yinjiramo uko asohotsemo agasigamo abantu iriya by'amasezerano bagiranaga biriya bibumba bya San City zabayeho byahe byose ni ibintu yakoresheje mu mibare ye twese turabizi ariko noneho abanyekongo na perezida dufashe nko kuri Kabila intambara izi ntambara zose yarazibonye aravuga ati umubyeyi wanjye arapfuye none kandi nanjye ngiye kurwana n'uyu kihebe amaherezo nanjye kizanyirenza aravuga ati reka mureke yibe ni umujura ndamubona nta kindi ni ikibupfu reka kibe nanjye nibereho Kabila buriya yabaye perezida usa nkaho igihugu akiyobora igice ahandi akareka kaga muri za kivu nawe akibira kugira ngo amuhe amahoro nawe yikomereze arebe ibyo nibwo bwa mbere bwana Francois Congo ibonye umuyobozi ufite igihugu ku mutima ufite n'abaturage ku mutima iyo weretse abaturage ko bafite ku mutima nabo bakwereka ko bagufasha bakuri inyuma nibyo ubona ubu ngubu biri muri Congo byayobeye kaga akavuga ati intambara ko najyaga ncamo nogoga nirukanka ko byananiye ni ukubera ko abaturage basobanukiwe ibyo byose bya buriya buyobozi bwa mbere bwabanjirije bwa Faki n'ubu bwafashe uko aho butandukanye baravuga bati tugomba kurwana nibyo ubona kaga yagiye arakizongora n'uriya biruta ubusa ngo barakoresha ngo abamirisoneri ngo ibiki n'ibiki
nta bamisiyoneri mu gihugu kifite ibibazo niyo waba mbese ubundi bwo niyo haba ari abamisiyoneri bajyamo bakajya kurwanya igihugu wabo bonye ntiwabakoresha bwana Frank uyu ufite umuteroriste nka biriya byakaga akora ateroriza igihugu kindi ufite abamisiyoneri wajya kuri ubu rero kuri icyo kibazo wari uvuze ko barimo bashyira ingabo ku mipaka yose bazenguruka igihugu bashyiraho ingabo biriya ahubwo ni ibyerekana ko witeguye icyo washakaga ni ukuvuga ngo urashaka kwica abanyarwanda ndashaka kubwira urubyiruko rw'u Rwanda iki ni igihe bagomba kwitonda cyane abatitonze ziriya ntambara n'intambara za kaga agamije kugira ngo ashoremo urubyiruko rushiriremo hari ziriya za sikoyi zibatabatabe ziriya za sikoyi zibacamaguru zibavunagure mbese kaga nta kintu ahomba bwana Francois jyewe nzabara ko noneho kaga afitiye umutima nawe ibyo arimo akora bimuri ku mutima kandi bimubabaje ari uko nabonye cyomoro ari muri iniforume nkabona Ange ari muri iniforume nkabona bariya atari uriya waje wibereye mu ntuza hariya mu ntuza mu muhazi cyangwa hariya mu rugwiro yirira umureti yicariye hariya no nimba abona bakagenda bagakomandinga ziriya aho za sikoyi zirwana bakaba bahari ubwabo barimo bambaye iniforume tubabona nzamenya ko igihugu iyo ntambara ari iyacu kaga naretse kumara abana b'u Rwanda bwana France biriya ni ibintu abanyarwanda bose bakwiriye kubireba ibi bintu uwabona hakisha ijwi rye hose akari hakisha akavuga ibintu birimo bikorwa hariya ari ibintu byo gufata abanyarwanda ukabatesha agaciro nkaho ntacyo bamaze cyangwa se ntacyo bari biriya bintu by'amazina bita ngo ni ibikokomanga ibi bintu bigomba kwereka abanyarwanda ko umugabo abanyarwanda atabaha agaciro nta gaciro abaha abita amazina nk'ayo ngayo yose yahereye kera reka nkwerekeye bwana seri nako bwana Frank ufashe bariya ufashe bariya bayobozi bafite ibihugu bifite abantu benshi muri diaspora baba hanze bakorerayo kandi bafasha ibihugu byabo ukareba uburyo bita ku bantu babo ukareba uburyo ahubwo banashakira n'abari mu gihugu uburyo banasohoka wowe ubwawe ndabizi ko uzi abahinde buzuye ahangaha ujya ubona abahinde muri amerika ubona abahinde mubwongereza ubona abahinde ahantu hose nzi inuza ibigo byinshi cyane bikorana na leta y'ubuhinde mu gufasha abahinde kugira ngo babone amaviza basohoke baze gushaka akazi n'abandi ahubwo baze no gushinga amabizinesi muri ibihugu bifite imyanya minini nka amerika na canada n'uburayi n'ahandi impamvu ni iyi nuko bavuga bati turi benshi cyane mu gihugu kandi dufitemo abahanga benshi cyane aho abazi gucuruza abazi siyansi abazi abayenjeniyeri abafite abaganga n'abantu abantu bose bakabashakira uburyo basohoka bakajya hanze kubera kuko bakora amafaranga arongera akazamura ekonomi y'iwabo kandi agafasha igihugu mu gufasha n'abandi basigaye ibyo bintu barabikora nibyo bashyira imbere harimo amazi menshi cyane ari hano akorana n'aho ngaho ndagira ngo ushakire azanse n'imwe y'abanyarwanda y'u Rwanda iri aha ngaha muri amerika n'ahandi ikorana n'u Rwanda mu gufasha abanyarwanda bariyo kugira ngo babonere uburyo baza muri ibi bihugu uyishakire n'uyibonere imwe imwe gusa rukumbi ahubwo bwana Savio uvuze aho ngaho uti wanyereka ajansi n'imwe muri Quebec hari umunyarwanda wigeze kubitangira ashaka kugira ngo ajye azana abanyarwanda baze gukora muri Canada nk'ibi bita abakozi bava hanze baza ni abakozi sezoniyeri uzi ko mu Rwanda bamaze kumva uwo mushinga babo FPR abona nta nyungu ibifitemo ikawuhagarakisha urabona ko
muri hari ibihe bigira hano bakazana abakozi baza gukora visa zo visa do travail bava muri za Mexico muri South America baraza za Uganda muzi abantu benshi bajya gukora muri Amerika hari burya Uganda yemerewe 10,000 buri mwaka ubwongereza ni kimwe hari umuntu wapanze umushinga muri Quebec yumvikana mu sosiyete amwe namwe kugira ngo bajye baza bajya kuvana abakozi mu Rwanda FPR birebye ibonye ko nta nyungu bifitemo uzi ko baravuze ngo ibyo bintu ngo ni traffic human traffic kandi ni ibintu bizwi ko ibihugu abantu bajya baza gukora bakisubirayo Uganda bimazemo imyaka myinshi cyane burya ari umubare urenga 10,000 ujya muri England every year ndetse no muri Amerika every year ariko mu Rwanda wari ugiye kubikora muri Quebec ngo ha amahirwe abanyarwanda bajye baza bafite visa do travail baje gukora baze bahe basubireyo FPR yarabirebye irebonye nta nyungu bifitemo bangu umushinga kutangira ngo ni uburyo bwo gushimuta abantu no kwabyita ibyo bita traffic human traffic niko bari human trafficking aha kubera ko gusa ibyo birasanga umushinga nta nyungu bifitemo yes no urumva rero Bwana Francois no kuvuga ngo ikitari human trafficking ni icyo gukenesha urubyiruko warangiza ukaruhereza akayira kamwe gusa ariko igisirikare urumva no kuvuga ngo niko kayira konyine usigaza ubereka uberekezamo no kujya mu gisirikare kugira ngo iyo ngiyo ntabwo ari human trafficking sinzi uko wayita ukabinjiza mu gisirikare none ukajya ubashora mu ntambara zitazwi uze imbere ya nuza y'abanyarwanda ugatangira kubabwira ngo abana banyu ngo baragiye bajya muri Mozambique ngo bakora akazi ngo mu bushobozi buke ngo igihugu gifite ngo bako dufite ngo tugasangira n'abandi urabyibuka iyo nuza uko kwishongora kagari ngo nubwo tutabibabwiye abanyarwanda barasuzuguwe Bwana Francois bihagije abanyarwanda bakurikira radiyo ubumwe bumva ikiganiro niyo bavunira ibiti mu matwi ariko tukababwiza ukuri kugira ngo bakumve ndabizi ikinyoma nicyo cyumvikana kurusha ukuri abanyarwanda barasuzuguwe bihagije ariko byo gusuzugura nta hantu ndabona ku isi haba abaturage basuzuguwe nk'abanyarwanda ukaza ukabishongoraho hari ikintu cyitwa inteko ishinga amategeko hariya idahitisha cyangwa se ngo yemeze icyo abasirikare bagiye gukora n'aho bagiye idashobora kugira icyemezo ifata ngo yemeze ikigiye gukorwa ibikorwa byose bigakorwa nk'aho niyo nteko itabaho igihugu ahubwo ashatse yakibereye umudiktateri weruye agasesa inteko ishinga amategeko n'amakomerezi no gutwara udufaranga igihugu kitanafite akavanaho ziriya insitiyo nanuza n'urukiko n'izo zose ngo ni urukiko ni justice nayo ikavaho byose akabivanaho byose bikagenda bikibumbira ahantu hamwe umuntu uza muri perezidansi kubera ko icyo gihe byanakorwa neza n'ubundi nta gikorwa ariko abandi barahembwa bakabona amafaranga adafite icyo bakora kubera ko kiramutse gihari bagombye kuba bazi igihugu cyohereza abasirikare muri Central Africa kubera iki bikaba ari ibintu byabaye ntuzi byemejwe n'impamvu byabaye noneho hakabaho no kohereza nuza wenda abasirikare ahandi muri za Mozambique nabyo bikaba bifite uko byumvikana cyangwa se nabyo bikaba birotoze n'ibindi byose bikorwa ariko nta kintu na kimwe kikorwa cyangwa se kijya kuba mu gihugu kizwi nicyo naho n'impamvu kirimo gikorwa rero nagira ngo ngiye nkubwize ukuri ko biriya bya Congo ntago arimo
ni ibintu buri munyarwanda wese aza bizamugiraho ingaruka. Reka nkwereke biriya abanyarwanda bashobora kuba batabibona, bashobora kuba bogeza umukino ariko bataza bakina. Ndagira ngo mubizi ukuri ko inzu y'umuturanyi ntukayibonisha ngo wishime ko atari iyawe irimo gusa. Ibishashi by'iriya nzu by'umuriro hari igihe byatarukira kuyabona igashya. Ibyo ni byo bintu abanyarwanda mbivuze kugira ngo abanyarwanda babisobanukirwe. Wowe ushobora kubona inzu y'umuturanyi irimo gushya ukumva ko nta kibazo kubera ko si iyawe irimo gushya, ariko ibishashi byayo by'iriya irimo gushya bishobora gutarukira iyawe nayo igashya. Ibyo ni ibintu rero abanyarwanda bakwiriye kwamaganira kure. Nanabivuze ndongera mbisubiremo, bagashaka inzira bacishamo ijwi ryabo, wabicisha mu kwandika, wabicisha mu kuvuga, wenda kuvuga niba utabishobora kubera bitewe n'ahantu uri, ariko ukabicisha no mu kwandika, ukabicisha no mu ndirimbo niba ushoboye kuririmba indirimbo ukayohereza kuri YouTube. Ibyo wakora byose ndashaka kubivugira n'aha kuri radiyo umwe kugira ngo byumvikane, hari uburyo bwo kurwana cyangwa se kwerekana ko hari akarengane ubona kandi gakwiriye gucika mu gihugu cyawe, ukaba nawe warwana mu buryo bwawe. Ubwa mbere cyagiye cya apartheide muri Afurika y'Epfo, François urabizi, hari abacuranzuzi ba Lucky Dube baririmbye indirimbo zo kwamagana ibyahaberaga byakorwaga birabo banuza ba chaka chaka, nawe yaririmbye indirimbo n'abandi benshi cyane. Izo ndirimbo ni indirimbo buri muntu wese wayumvaga, natwe tutari abo muri Afurika y'Epfo zaratubabazaga, numvaga zimfasha ahantu. Ibirimo bibera mu kiriya gihugu cy'u Rwanda ni ibintu biteye ikibazo gikomeye cyane. Uwacuranga indirimbo wese, iyo ndirimbo uwayumva wese nawe yakumva. Ushobora kuyiririmba mu Kinyarwanda, ushobora kuyiririmba mu Cyongereza, ushobora kuyiririmba mu Gifaransa, ushobora kuyiririmba mu ndimi zose zishoboka, niyo cyaba Ikirusiya cyangwa Igishinwa. Icya kabiri ushobora noneho no kwandika. Ariko Bwana Savio, Mutagatifu Kizito azi izi ndirimbo umuntu bita, hari abantu bafunzwe bazira gusoma igitabo. Okay, ku bantu bari hanze muri diaspora niwe kibazo, niwe wa mugani twagaya, ariko bari imbere mu gihugu cyo nkeka ko baragerageza, simvuze ngo barahagaze, baragerageza mu buryo umwe cyangwa ubundi. Nkeka ko channels ba mugana abantu bakavugiye muri nyinshi cyane. Ngira ngo mbe nkuretse gakeya ufate ikirahure cy'amazi, noneho tugarukemo mu gice ku ngingo ya kabiri. Ku ngingo ya kabiri urabizi ko ibiganiro rega ntabwo twabibwira ngo tubirangize, tuzayadufatamo ibice dufata episode ama episode, kuko buri munsi ibya hariya mu kadomo byo bihora biba biri kurushaho, biba bikurushaho amakuru uko bukeye bucyana yandi. Ingabo reka rwose tugaruke mu kanya tureba ku kibazo cya prokireri wa CPI, ni rwa rukiko mpuza rwa rukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwa aho prokireri ategerejwe i Kinshasa, kandi akaba afite na gahunda yo kuzasura Sud Kivu, aho azagera ipanzi muri bya bitaro bya Mikwege, aho abadamu ibihumbi n'ibihumbi amagana bagiye bafatwa ku ngufu, abandi bakicwa, abandi bagakomereka. Azaza kwirebera mu bitabo mu myaka 20 ingahe ishize, ni abagore bangahe babaye rept, ndumvuga bafashwe ku ngufu, ni abagore bangahe, ni abagore bangahe babikomerekeyemo, ni abagore bangahe n'abakobwa babiguyemo. Ibyo byose ni ibintu azaza kwirebera. Azaza no muri Nord Kivu, aho amakuru dufite azagira n'ikishishe kujya kwirebera bya byobo RDF na 23 batabyemo bari abantu bazakishishe n'ahandi hatandukanye, no kwirebera ziriya mpunzi zose, buriya bwicanyi bubera muri Kivu y'Amajyaruguru. Bikwereka ko mu by'ukuri njya mbabwira ngo nyuma y'ibibazo urubanza niho birimo byerekeza. Ngaho Bwana Savio rwose, naho mu kanya gufata akahure k'amazi. Okay.
Bwana Savio, ngira ngo rwose twinjiye noneho ku ngingo ya kabiri nkuko tukaba dutandukanye tubivuzeho ku kibazo kijyanye n'uriya prokireri wa CPI arirwo rwa rukiko mpuzamahanga wiziye i Kinshasa akazasura muri Sud Kivu azagira ipanze muri bya bitaro bya Mikwege akajya kwirebera amabi n'ishyano ryahabaye bari abagore bose Mikwege yavuraga harimo abapfuye abo yavuye bafashwe ku ngufu ibyo byose azabyirebera mu bitabo azamuka ajye muri Nord Kivu naho bavuga ko azasura na Kishishe nibimukundira bikwereka ko kuba prokireri wari uriya rukiko aje Kinshasa ndetse no kwigirira kuri tera ibyo byaha byakorewe aba bantu muri RDF ni 23 ubwo ntabwo aribo bonyine kuko n'abari abo muri za CNDP hari ibizabareba kuko biriya bintu bya mapping report hari ibintu byinshi cyane birimo hari amaraporo y'imyaka 20 n'ingahe arimo n'ibyaha bizasubira inyuma bikagenda bigaruramo mu majwi abantu bamwe na bamwe muri abantu bakomeye bagize uruhare muri ziriya ntambara byumvikana ko byanze bikunze abenshi barimo ari abo muri RDF ndetse na bamwe mu bakongomani byumvikana bakorana kuko iriya mitwe yose bagiye bavangamo n'abakongomani bagiye bakorana ni iki mwabitubwiraho Bwana Savio Urakoze Bwana François Mutuyemungu. Kuza kuwo uriya prokireri mu by'ukuri ni igikorwa gikomeye cyane kandi ni byiza cyane kuri Leta ya Congo. Ni ukuvuga ngo hari byinshi aje kwirebera, navuga ko ashobora kuba noneho anaje kubera abayobozi benshi bakomeye b'isi bigereyeyo babonye ibyahabereye. Umukuru cyane navuga navuga papa papa yarahigereye, uribuka baba tegarugori yahuye nabo bamwe b'ibimuga, urabyibuka bose bagaragaraga. Iyo ni isi yose yabonye papa igihe yari ariyo, ibyo yiboneye n'amaso ye. Uyu prokireri nawe aje noneho kwirebera ibyo byose nawe yabonye, aba no kuvuga ngo wenda hari ubutumire yaba yatumiwe na Leta ya Congo ngo aze abirebe aho hose wasobanuye azajya no kwa ya Dr. Mukwege na hari azakishe n'ahandi. Ariko noneho igihe papa yari ariyo hari ibintu yiboneye kandi byari nayo, ibintu byose byaragaragara. None n'uyu nawe araje, ni byiza cyane, araje kandi arebe ibyo byose byahabereye. Arega Bwana François, biriya ni ubunyamaswa burenze ndengakamere, ni ubunyamaswa, ni ubunyamaswa. Je birambabaza Bwana François, kubona hari abanyarwanda bamwe mu by'ukuri ubona no ku mbuga nkoranyambaga ni iki basa naho barimo bafana ibintu nka biriya biriya hari igihe mbibona nkumva birababaje cyane. Sinzi igihe ubu muntu buzongera kuba bwagarukira mu bantu uburyo abantu babonamo ko ikiremwa muntu ari kimwe n'ikindi. Uriya Mutagatifu Kizito niwe wavuze ngo mbere yo kuba ngira ngo mbere yo kuba icyo waba cyo ngo banze ube umuntu, ngira ngo ibintu nk'ibi ubanze ube umuntu. Twagombye kuba abantu mbere yuko tuba icyo twaba cyo cyose, niba mbere yuko uba n'umuyobozi w'igihugu wagombye kubanza ukaba umuntu. Ibyo rero ubwo ntabwo nzi ko ubwo muntu kaga bufite kandi nta nabwo bitewe n'ibikorwa tubona. Rero uriya araje aho hose azaca azabona biriya bintu, azabona ibyo byose byahabereye. Noneho ababikoze ni bande? Barazwi, barahari. Ushatse ahubwo ntiwajya kure, wahera ku mutwe, wahera ku mutwe, wahera kuri kaga ubwe
ukamanuka ukajya kuri bariya bose yohereza ngo bajye kubikora, abo basi bayobora ingabo zigenda zikabishyira mu bikorwa byo kuba bakora ubunyamaswa nka buriya, ukongeraho n'abafatanyacyaha bo muri Congo nabo bahumishwa n'amafaranga n'uzasumbirya abaha na shebuja, umese ukareba uwo ari we wese ubigiramo uruhare wese, abo bose ukabashyira mu gatebo kamwe, ukabashyira ku munzani umwe, ukareba ibyo bikorwa. Ibyo ni byo bintu azaza kwirebera nyuma y'ibyo byose. Nk'uko ni wowe ukunda kubivuga ngo dufitanye urubanza, niho urubanza rero runari ruzanatangiramo, kandi ibyo ntibizanatinda. Bwana France uzabibona. Ariko rero njye hari ikintu kimbabaza cyane iyo mbonye ibintu nka biriya. Ikimbabaza ni kimwe, hari ibintu byabaye isi yose ireba, mu Rwanda hariya, by'abantu gusubiranamo abantu bakica abandi bigaragara. Ibyo byose byabaye nabyo bireberwa na leta yayoboraga icyo gihe. Abanyarwanda bica abandi, jenoside iraba, ibyo ni ibintu byari bihari bireberwa n'ubuyobozi bwari buhari. None ubuyobozi noneho kimwe n'ubundi nabwo burimo burakora nk'ibyo ngibyo by'indengakamere, nabyo bimeze nk'ibyo ngibyo. Ibyabaye icyo gihe urubyiruko rwarabyitabiriye, rubyitabira rubishyizwemo na leta y'icyo gihe. Mu gihe cy'urubanza cyangwa se gukurikiranwa bavugaga ko bashutswe. None se Bwana Francois, urashaka kumbwira ko abo ubu ngubu nabo bazavuga ko bashutswe? Niba dukomeza gushukwa n'ubuyobozi duhereye kuri ubwo buyobozi bw'icyo gihe bwashutse urubyiruko rukajya mu bikorwa nka biriya byabaye, barangiza bakavuga ngo barashutswe, n'abo ubu ngubu kuri kaga bakaba bakora ibikorwa nka biriya by'ubunyamaswa, nabo bakazavuga ko bashutswe? Noneho mu Banyarwanda harimo ikibazo, kiremwa nyarwanda harimo ikibazo. Wa mugani ni ibifofomanga, kaga ibyo avuga nibyo, ati mbavukamo nibyo. Urumva ko kuba igifofomanga, uvuka mu bifofomanga mugakora ibintu nka biriya, wa mugani ni ubufofomanga buteye ubwoba. Ntabwo abantu bashobora kuba bari babona ibyabaye icyo gihe muri 1994 ngo n'ubu ngubu babe bagikora ibintu by'ubunyamaswa nka biriya, ukagenda ari ukica abantu warangiza ukumva ukoze igikorwa. Ariko se kuki wibagirwa ko ibyo wakora byose, kwanza bajye bareba n'imyaka yabo. Bwana France, genda saba urubyiruko bajye babanza mbere y'uko bajya gukora ibikorwa babatumyemo, bapime imyaka bafite, barebe n'ababatumye imyaka bafite mbere y'uko babikora. Niba bamara kumenya imyaka ababibatumyemo bafite, bakareba n'imyaka nabo bafite, umwana w'imyaka 18, 20, 25 kugeza kuri 30 ukajya gukora icyaha, umuntu w'imyaka 65 n'ingahe kujyana iyo ngiyo, cyangwa no kuri za 50 ukajya hejuru, yakohejemo ngo ujye gukora, ese mu mutwe wawe ububara? Kubera ko uwo muntu w'imyaka 60 n'ingahe ntacyo kiramirawe, nta nicyo gihomba, imyaka ageze mu myaka ashatse no gupfa, imyaka isigaye ni mike cyane. Ariko wowe imyaka 20 ni wowe Rwanda rw'ejo, ufite imyaka myinshi cyane yo kubaka igihugu. Igihe rero agusigiye ibintu nk'ibyo ngiye kubyanditse mu maraso, uzasigara uri mu bibazo mu gihe wazaba atakiri naho ngaho. Kuki se wabyemera? Kibuze birarutwa n'uko wabyanga bakagufunga, ukajya mu nyururu bitwa ko wafunzwe kubera ko waze kujya mu bintu bakubwiye, kubera ko ntabwo yabafunga ngo abamare, ntabwo yafunga igihugu cyose yategeka. Ariko umuntu wese utinyuka cyangwa se akabifofomanga akajya muri bintu nka biriya, iherezo hari urubanza. Nk'uko ujya ubivuga Bwana Francois, hari urubanza kandi ruzamugiraho ingaruka kuruta wa wundi wamutumye kubera imyaka. Numva naba mpagarikiye aho ngaho kuri icyo ngicyo, murakoze cyane rwose.
nanjye rwose nibwo murakoze cyane rwose. Nanjye navuga nti kubona procureur yimanukiye aje gushaka ibimenyetso, ibimenyetso turabifite, yarabibwiwe, barabyohereje imyaka irashize, ziriya za amnesty za human rights zose zikora amaraporo atandukanye, byose barabifite, ariko aje kwirebera no kugera kuri aho byabereye, bikwereka ko rwa rukiko haba muri Congo haba na ruriya rwa CPI mu Burundi byanze bikunze hari abagabo bayoboye izi ntambara zose, harimo ba bandi ntabwo bazanakenera rwose abatangabuhamya, bamwe barabyivugira abo bambara kabande bose, ubwo sinzi niba bitangiye ubuhamya. Ibi byose mvuga ko uko bizagenda kose nyuma y'ibi byose, bari abagabo bufitanye urubanza, ariko urabona ko bagiye kurugirana n'isi yose. Reka tujye kuri sije ya kabiri, tujye tuganire kuri sije ya kabiri, aho noneho Kigali bigiye guhagurukira diaspora, sinzi icyo bikanze, basanze bidahagije, bati tugomba guhagurukira diaspora, abajenerali, abambasaderi, abaministre, aba bose ngo bimukiye kuri space, aho ngo bagomba kuganiriza Abanyarwanda, babumvisha uburyo abakongomani ari abana babi. Ibi byose ariko bikabaye nyuma y'aho Kabarebe yasabye urubyiruko ngo niruhaguruke rurwane kuri social media, ariko bagasanga iyo social media twarayibatanzeho mu by'ukuri, twararangije gufata amapozisiyo yari ahirengereye, ku buryo turiya tunyiga guhuma twa Kigali kuri social media iyo tuzamutse, umuntu aba turebera mu gishanga harya hasi rwose, amapozisiyo kuri guerre mediatique rwose ho Kigali yarayitsinzwe. Kabarebe urebyibuka avuga ati, yabwira urubyiruko bwa mbere ati muhaguruke mu rwanda intambara, tuzabaha n'amayinite MTN na za Airtel na Tigo, bazajya babaha amayinite mu rwanda izo ntambara rwose madata, ariko nyuma yongeye guhura nabo ati mwadutanye urugamba muri ibigwari. None urubyiruko rwanze kwitabira urugamba, none Kagame ashyize imbere abajenerali ngo nibaze kuri space kuri social media kurwana intambara, nguwo jenerali Kabarebe James, nguwo ambasaderi James Musoni, nguwo ambasaderi Vensa Karega. Birumvikana ko rwose nk'uko Kabarebe yabivuze ati urubyiruko rwadutanye urugamba, abasaza bafashe utubando abajenerali baje kuri social media mu kuganiriza diaspora, babigisha uburyo bagomba kwanga abakongomani. Bwana Savio, ibi nawe wabyumvishijeho, Kabarebe yasabye urubyiruko, urubyiruko ariko rwangije gusobanukirwa kubera ko ruradukurikira cyane, ntibabyitabiriye. None abajenerali bazima n'abambasaderi barihagurukiye baje kuri space kuri social media kurwanya intambara, byanyibukije ministre ufite mu nshingano itangazamakuru mu Rwanda rurageretse n'uwo bita Scovia. Ibi bintu urabivugaho iki? Ntabwo byabarimo kwerekana ya manengetengete ya Kigali aho ntacyo bafite cyo kubwira Abanyarwanda, nabo babwiye bati mudufashe urugamba rw'itangazamakuru rwo kuri social media, aho urubyiruko rwanze kuyitabira, none Kabarebe wabibasabye. Sebuja yamubwiye ati niba byarakunaniye bikumviye ku rubyiruko niwe wowe ugiye kubikora. Ibi bintu urabivugaho iki? Bwana Francois, burya burya ngo iyi inkende igiye gupfa ibiti biranyerera, umunsi w'inkende iyo wageze byose biranyerera. James navuga ko ibiti byose biranyerera, buriya Kabarebe sinzi ko hari icyo shebuja yaba akimutezemo akimutezeho, aho abandi bose navuga ko bagifite ingufu zo kugira ibyo bakora, bose abanaganitse bakaba mu by'ukuri yarabatesheje agaciro. Kaga ntabwo mu by'ukuri agifite umusirikare n'umwe w'umujenerali aha agaciro, kandi ni ibintu bibabaje cyane.
ariko genda bivuga bibabaje ukiri ari aho hantu ukiri aho hantu mbabaramo gake rwose ukiri aho hantu Kabarebe yasabye urubyiruko ngo ruhaguruke rujye kuri social media ngo ruhangane natwe ngo bafite means bafite igihugu bafite amafaranga bafite byose ngo bazabaha byose barwane intambara urubyiruko rwanze kwitabira iyo ntambara tuza kubona Kabarebe yongera guhamya n'ubyo kwabwira ati muri ibigo bari mwadutanya urugamba none Kabarebe niwije kwirwana urugamba rwa social media yaba ari sebe jamubwiye ati gukomvenka cyangwa kumubiriza urubyiruko byarakunaniye niba byarakunaniye ugomba kubikora agomba kuba ari kuri pressure, agomba kuba ari kuri pressure. Nawe urabibona ko ikibazo kaga afite ubungubu adashobora gukontorora ni diaspora. Diaspora ntabwo ayifiteho access cyangwa se uburyo yagira icyo akora na kimwe. Noneho reka nkubwire uburyo yaba inamubangamiye. Nta nubwo ari ukuvuga ngo imbere hari aho yari ageze mu rwego rwa diplomasi agenda akajya imbere y'abantu cyangwa se aho agenda agatanga ibiganiro bakamutega amatwi bakamwumva uribuka cya gihe yatangaga inyigisho nanone mu rubyiruko ubwe abwira urubyiruko uburyo ugomba guharanira cyangwa se kumenya agaciro nk'ikintu ushaka avuga kuri table d'honneur ibyo bintu ni ibintu yavugaga kubera ko yari ku rwego rugaragara n'ahantu yajyaga kuri iyo table d'honneur yarajyagaga akarekicaringa ariko aho abineyemo reka nkoreshe iryo jambo muryihanganira ariko ndabivuga gutyo aho abineyemo cyangwa se abyangije agatangira kurenga imbibi mu by'ukuri nta n'icyo kaga yari afite nta n'icyo bimutwaye Bwana Francois njyewe uretse ibisazi by'umuntu ariko kaga ashoboye no kuba yaba advisable cyangwa se akagira abamugira inama umwanya wa perezida wa repubulika afite n'agaciro kawo n'uburyo yari ageze aho yari ageze avuga amahanga akamwumva akagira aho agera akavuga rwose byari binahagije ku buryo areka ibindi bikanikora rwose nta kibazo ariko kubera ikintu cy'ibisazi n'ubushitani navuga ko murimo ageze aravuga ati reka njye gukurikirana abo bose bari hanze bahungete mbiki ari nabyo kiriya gitabo cya Rongo yanditse yerekana ubwicanyi ndengamipaka ntagakora akorera abo muri diaspora iyo ni sheki ya mbere yakoze uhereye muri Afurika y'Epfo noneho byaje kurenga biba bibi cyane aho ageze aho kuza muri Amerika agashimuta umunyamerika akamujyana akamufungira mu Rwanda nabyo bidafite icyo bimaze cyangwa icyo bisobanuye uyu bwana Paul Rusesabagina akamujyana none akanabyigamba ubwe ubonye niyo abihisha akavuga ko atazi n'ubwo yahageze akavuga ko atazi n'abamugejeje aho nuko byagenze iyo nza kuba ndiwe nari kuvugana ndimo ndabikurikira ashaka kumenya uwo muntu ariko ubundi bimeze bite ariko yaragiye ararishongora avuga ngo ngo ni igikorwa bakoze cy'intangarugero igikorwa kimwe gikomeye cyane ariko nakubwira ko icyo gikorwa gikomeye cyane yise ko ari intangarugero ntabwo byaje kuba intangarugero nk'uko yabivuze ahubwo cyaje kumubera katastrofe kubera ko cyaramuhananuye kimuvana ku rwego yari ariho ya table d'honneur yari afite kimukubita hasi ubwo rero maze kuvuga ibyo ngibyo Bwana Francois niho yaje kubonera ko diaspora imugoye cyane yari azi ko no muri diaspora yajya ajyamo agashimuta abantu uko ashaka akabajyana uko ashaka Amerika yamaze kumuha agasopo
n'ibindi bintu yakoreyemo byinshi cyane biri muri FBI bamukurikiranaho, n'ibindi bintu byinshi cyane inzego za Amerika zimukurikiranaho. Abadepite byose byo bamubwiye no kugera n'aho ahagamwa na Paul Rusesabagina akagira ubwo amufungura. Ubu rero afite ikibazo cya diaspora, ko diaspora imugoye cyane kubera ko ntabwo ashobora kwikonorora, kandi uko yabikekaga yakora ntabwo ariko bimeze. Icyo ashobora gukonorora n'u Rwanda, bari Abanyarwanda, kandi nabo igihe kizagera babohore. Nta nubwo biri kera rwose, nabo arababoshye ariko bazagera igihe babohore. Ubu rero arashakisha abashobora kugira aho bagarura byibuze na 20% y'ibyo yatakaje iriya ntuza tabure doneri navuga yahoraga yishongora yatakaje mu rwego ruteye ubwoba. Ibyo niyo arimo kohereza abangaba ba Vincent Karega. None se Vincent Karega nawe wifitiye ibibazo bye bitaramuvaho, n'umuntu wese wamwumva ko yaseka agatembagara yavuye muri Kongo bamwirukanye kubera ibikorwa barimo bahakorera we na shebuja by'indengakamere, bikorwa yavuye muri Afurika y'Epfo akoze nabyo by'indengakamere, urabizi Vincent Karega ariho ibyaha nk'iby'ingurube, niko navuga jyewe. Muri Afurika y'Epfo yavuye yakoze ibikorwa biteye isoni nabyo biraho n'ibyaha bikurikiranwa ndengamipaka, ajya muri Kongo naho ahageze nanone ava muri Kongo bamwirukanye igihe yambukaga ruriya ruzi nk'uko wabisobanuye. Noneho ngo niwe ugiye kurekicaringa, ahubwo ikintu nakubwira ni kimwe, ibi nabyo bagomba kubanza kumenya ese biremewe, kubera ko niba FBI ifite ibintu ikurikirana kuri leta y'u Rwanda mu gukora ibintu byo guhungeta no kuvangira abo muri diaspora no gukora ibintu bibi nkabiriya navuze, ibi nabyo barimo batangira gukora bikwiriye gukurikirana n'inzego, n'izo nzego nanone zirimo zikurikirana ibindi niba byemewe n'amategeko mu by'ukuri bakabikora mu buryo bwemewe n'amategeko, nta kibazo kirimo. Ariko nibaza baje kuvangira abo muri diaspora, kutwanganisha n'abaturanyi bacu b'Abanyekongo, kutubangira ngo Vincent araza kutwigisha kutubwira ibibazo byo muri Kongo, ibibazo byo muri Kongo birebwa na diplomasi na nuza n'inzego zibishinzwe, n'ibya leta na leta nizo zirebwa n'ibyo bibazo. Ariko buriya bujyangiri bwabo bw'ubutindi bw'ubusazi bwo gushaka kuzana abantu ibintu byanyu byo kuhemukira abandi mukabivanga mu bantu bibereye aho, aba muri diaspora bibereye mu byo bakora niho tuvana ya makarito tuvanamo agaciro kandi baba bashaka bakaduhaye amahoro bakareka tugakora tukajya dufasha abantu bari bakomu tukabafasha. Ariko kugira ngo nabyo uko bakenesheje abo muri mu Rwanda bafite inzara zo kwishima, niko bumva baza bakabikora no kuba muri diaspora bahereye mu kubateranya nabo. Kaga ntabwo ari umuntu ushakira Abanyarwanda baho, ibyo genda bivuga kandi bisubiremo. Ntabwo Kaga ashimishijwe no kubona Abanyarwanda bagira amahoro batunga bagatunganirwa, oya. Abantu bose bagize uko bamera neza Kaga ntabwo ari ibintu yishimira. Kandi nanone nkavuga ngo he's wrong iyo aza kuba afite umujyanama akamubwira ko imbaraga uzigira ari uko abaturage bamerewe neza, ariko muri we yumva ko abaturage bukene ariko kubashobora ntabwo ari byo. Yirirwa ajya kureba inzego nawe z'ibihugu bindi bifite uko bihagaze neza nk'Ubushinwa n'ahandi akabifataho urugero, kandi ahora azerera. Ariko sinzi ko wenda nakopera ngo uretse ko niyo yakopera ntabwo ari byo ashaka ko Abanyarwanda bagira. Ibyo nabyo bikubwire Bwana France, we ntabwo ashaka ko Abanyarwanda bamera neza, washaka ko Abanyarwanda bahora bakenye bagahora ari we bareba. Niyo mpamvu ubona iriya Forbes yamushyize ku mwanya niba ari uwa kabiri ngo muri Afurika mu baperezida bakize. None se gukira kwawe uri umuperezida ngo uri ku mwanya wa kabiri, buriya Kaga yabyumva ntya kwishima, uretse ko ashobora no kwishima kubera ko kuri we ibintu byose bivugwa kuri we we ni ishema kuri we. Ariko it's nonsense, that's stupid. Ni ukuvuga ngo niba uri mu gihugu gikennye
ukaba ukize. Ese umuntu yabaza ngo ukijijwe n'iki? Ariko uri mu gihugu kirimo abaherwe benshi cyane bakize, nawe bakakubara mu bakize, aho ni ukuvuga ngo mu by'ukuri urakize kubera ko igihugu cyawe gifite ubukungu bugaragara. Rero gushyira kwawe birumvikana. Sinzi niba ibyo mvuga byumvikana Bwana France, ariko niko jyewe mbyumva. Rero biriya bya bariya baze kurekitaringa babanze babyitondera, kubera ko Abanyekongo kugira ngo baze bavangire Abanyekongo n'Abanyarwanda b'u diaspora babanye neza badafite ikibazo, ibyo ngibyo nabyo bigomba kujya onda ariko bigakurikirana. Ariko niba ari ibintu bijyanye n'uburyo byemewe n'amategeko, nta kibazo. Babikora kuri ntuza kuri free space, ntabwo ari ibintu free space niyo isi yose ikoreraho. Iyo ni ukubikurikirana Bwana Francois, bikamenyekana niba yemewe kubikorera muri Amerika, kubikorera muri Europe, kubikorera ahandi, ariko babikorera mu Rwanda nta kibazo. Ariko muri diaspora bigomba nabyo kuba byakurikiranwa bikamenyekana niba byemewe n'amategeko. Nabahagarariye aho ngaho Bwana Francois. Murakoze cyane Bwana Savio. Muri studio kandi tugize umushyitsi Muhire Bosco, akaba ari muri Malawi. Wari wanabikomojeho rwose, bibaye n'amahire kuko wavuze ku kibazo cya diaspora, uvuga ku kibazo cy'impunzi, uburyo bahungiye impunzi cyane cyane muri za SADC bajya kuzicucura, aho basaba ko zigomba kuyoboka cyangwa bakaziteza umutekano muke. Tukaba dufite twamaze iminsi twumva ikibazo kiri muri Malawi, ikibazo kiri muri Malawi. Aka kanya tukaba turimo kuvuga n'umuntu uri Malawi, akaba yatwibwira. Muhire Bosco, mwamutwumva ngo musuhuze abakunzi ba radiyo umwe. Muraho neza François Mutuyemungu. Mukomere cyane. Aka kanya muherereye hehe kugira ngo abumva radiyo ubumwe bamenye umuntu arimo baganira? Aka kanya merereye mu gihugu cya Malawi, mu gace mu nkengero z'umurwa mukuru wa Lilongwe. Tugize mahire rwose, twarimo tuganira mu ni propaganda igiye gutangizwa yo kuganiriza ngo diaspora, cyane cyane ko tuzi ko mu bice bya SADC umuntu ubikuriye ari umuntu bita ambasaderi James Musoni, nkeka ko aba mu hagarariye u Rwanda muri Zimbabwe, ariko aba kontrola na biriya bice byose bya za SADC. Tumaze iminsi twumva ko mufite ibibazo bitandukanye. Ese ni iki? Aka kanya bimeze gute, bihagaze gute, situasiyo imeze gute, ni iki mwabwira Abanyarwanda? Kuko tumaze iminsi tubona intabaza nyinshi cyane zivuga ko aho hantu aho ngaho muri Malawi impunzi z'Abanyarwanda zimerewe nabi cyane, ku buryo ngo n'ubucuruzi n'iki byose barimo kugenda bahura n'ingorane. Bwana Mutuyemungu, hano mu gihugu cya Malawi birababaje uburyo impunzi z'Abanyarwanda zibayeho. Uretse yuko ari ibintu bidatunguranye, ni ibintu bidatunguranye kuko ni ibintu byahereye kera kose. Ni ukuvuga ngo iri shyaka ririho, ndahera mu buryo bwa politiki, iri shyaka ririho ubungubu ririmo riyobora, ni ibintu ryashyize muri manifesto yaryo rivuga yuko nirimanuka ritowe rizagira icyo rikora ku mpunzi z'Abanyarwanda cyangwa se Abakongomani. Ubu ni make babita amaburundi. Bamaze kujya ku buyobozi, hari uburyo umuminisitiri ushinzwe impunzi mu nshingano ze yagiraga gutya, akajya mu Rwanda akajya gukorana ibiganiro na leta ya Kigali. Ibyo biganiro rero bakoranaga na amasezerano bagiranaga yo kugira ngo bahungiye impunzi ziri mu gihugu cya Malawi, kuko urabona impunzi zo mu gihugu cya Malawi ni impunzi zibeshejeho. Abenshi bagiye gukorera mu hanze y'inkambi ni abantu babashije gukora biteza imbere. Habaho ikintu rero cy'ubuyobozi kubagaragariza yuko mu by'ukuri ibyo bakora, impamvu batera imbere ari uko ibi business zabo badahenda, ibiciro byabo biba biri hasi cyane. Bakomeza gutyo kubiba urwango
mu baturage kandi mu by'ukuri abanyarwanda hano batuye hanze y'inkambi babanye neza ni n'abanyagihugu, ariko akenshi hakabaho abayobozi aribo batera iki urwo rwango mu banyagihugu, kubera yuko n'ubu ngubu n'ibi bikorwa birimo bikorwa birakorwa na polisi n'abasirikare, nta muturage urimo wege urimo wijanika muri icyo gikorwa. Mu duce twa Rirongwe mwagiye mubyumva ku maradiyo bavuga yuko hari abantu basahuye bakabatwara amakontineri y'imyaka yabo, bakabatwara amafaranga, bagakubitwa, muri make bafatwa mu buryo bubabaje. Abenshi bagiye batwarwa mu magereza kandi birazwi ko nahoze numva ngo bari mu magana abajyanywe muri gereza. Barakabakaba muri 500 kubera yuko bafashe umujyi wa Rirongwe, kuko niho hari abanyarwanda benshi, niho bahereye bajya no mu nkengero. Kugira ngo tubyumve neza, Rirongwe yabirimo nk'abanyarwanda bangana iki ugereranyije? Rirongwe ikaba ibamo abanyarwanda benshi, bakabakaba muri 700 800 tutabariyemo abandi banyarwanda batuye mu mijyi itandukanye. Rirongwe niwo mujyi utuyemo abanyarwanda benshi kandi bigaragara ko basa nka batunze. Sinzi niba hari ikindi kibazo wambaza ngo nkakomeza. Mukomeze rwose, ni icyo nagira ngo numve, kuko byumvikana ko abahatuye ni abantu bashoboye kuza mu mujyi, batangiye mu izo nkambi, barakora bayiteza imbere, barakora barakora barakora, baza kugeza kuri nivo yo kujya gukora muri kapitali, ni abantu b'abacuruzi kandi bakomeye. Yego, niko bimeze rwose. Hanyuma niho bagi bahereye abapolisi, abamigrasiyo, abasirikare bafata impunzi mu buryo bubabaje bumeze gutyo. So hari n'amakuru agenda agaragara bavuga yuko muri abo bantu batuye mu mujyi wa Rirongwe hari abantu bagiye baburirwa irengero, tutazi irengero ryabo aho bagiye. Ari mu nkambi bavuze yuko impunzi zose zigomba kujya, ntabwo bagaragarayo, ari no muri ayo magereza ntabwo bagaragara, kugeza ubu ngubu ntabwo tuzi irengero ryabo. So aha rero mu gihugu cya Malawi, nubwo rero nyuma y'ibyo ngibyo tubayeho mu bwoba bwinshi cyane, ku buryo buri muntu wese arimo akingura ishopu yafite ubwoba, tuvuga ati baraje baraje. Muri make ndumva ari uko nguko bimeze, hari ubwoba buteye ubwoba hano mu munsi. Ariko byaba bigaragara byo ni ibintu twakomeje kugenda tubona, hari uburyo Kigali yakomeje kugenda yinjirira biriya bihugu byo muri Sadeke, cyane cyane Malawi, Mozambique na Zambia, ni bihugu binjiyemo cyane, ku buryo buri munsi tubona urujya n'uruza rw'abapolisi bakuru bajya i Kigali, yaba i Kigali baza aho ngaho. Muri ya gahunda yo kuvuga ngo impunzi itarayobotse Kigali igomba bagomba kuyinyanyasa, donc bagomba kuyibuza amahwemo bakayihombya, batanze amaruswa rero byumvikana ko abakuru ba polisi bahora i Kigali bari baraguzwe kugira ngo bakore misiyo yo guhombya abacuruzi cyangwa abanyarwanda bose baba bari muri bafite ubucuruzi ariko batayoka FPR. Iyo bavuze ngo musubire mu nkambi, umuntu ufite amakamyo afite amashopu aranguza agize gute, ibyo bintu yabitwara mu nkambi akabishyira hehe? Nawe urabyumva ntibishoboka, ni amananiza, kubera yuko buri umwe wese arimo aragenda yishayisha afata iyo mitungo asa nk'uyibitsa mu banyagihugu babanye neza, ntabwo ibyo bintu bibaho. Nsubiye inyuma ku cyo wari ubuze. Ikintu nshobora kwibaza, barimo bamwe bubatse ama etaje rwose, nayaga ndabazi muri za Zambia memu na za Malawi memu na za Mozambique, bubatse ama etaje rwose, bafite businesses zikora ziteje imbere cyane. Iyo bavuze nk'umuntu ufite etaje mu mujyi wa Rirongwe ngo ajye mu nkambi, ibyo bintu nk'impunzi yo mwicaye wenda muganira, mubitekerezaho iki? Kumva ko ushobora kuri mu gihugu ahantu ufite iyo mitungo, ufite iyo etaje, ufite business zikomeye, ariko ukaba ubona ibintu biza bikubwira ngo jya mu nkambi. Icyo kintu message mwumvamo ni iyihe?
nsubiye inyuma gatoya kugira ngo ngere ku kibazo mbajije. Abo bantu uvuze bama etaje abamesi muri make iki gihugu cya Malawi abantu ba benshi bayobotse Kigali, abantu bafite ubutunzi benshi bayobotse Kigali kugira ngo basigasire imitungo yabo, kuko hari umudamu haba wahabaga witwa Giramata yahungetaga Abanyarwanda cyane akabashyiraho iterabwoba. Abanyarwanda benshi batunze bagiye bayoboka Kigali, kuko birazwi neza kuko hari benshi bohereza abana babo mu Rwanda kujya mu mahugurwa, kujya muri ziriya ngando za Bamporiki, kujya muri gahunda zose za Kigali. Hano muri Malawi nta ambasade None ihaba. se abo ngabo bo imitungo yabo ntabwo ikorwaho iyo habaye ibyo bikorwa bimeze gutyo? Mutsemu, uretse nkomeze gato yandagira kuri icyo kibazo cyawe uri mumbaza. Noneho muri iyi kawo irimo iba ku mpunzi hano, ntabwo barimo bareba ngo uyu muntu ngo ni uwa Kigali ngo uyu muntu ni impunzi, kuko birazwi neza nk'uko nabivuze hejuru, buri Abanyarwanda benshi benshi ni diaspora ntiwatandukanye n'abayobozi b'impunzi hanze y'inkambi na abantu binjiriwe na FPR bagerageza kudiringa nabo. Hari benshi tuzi bagenda bohereza abana mu Rwanda, hari benshi tuzi bajya muri ya gahunda ya FPR yitwa ngo come and see go to tell them. So noneho abo bantu nta muri iyi gahunda nta muntu barimo baci inyuma barimo bavuga bati uyu wowe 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 mu diaspora wowe uri impunzi hoya, ni bose nta muntu bari kujya bakanga ngo yerekane passport ngo nge mfite passport ndi umunyarwanda ntabwo ndi oya, barimo barafatira hamwe bagatwara. Noneho ayo mazu bubatse na icyo kibazo ndumva nta gisobanura, kubera yuko umuntu wubaka mu gihugu kitari cye nabyo ni ikibazo, ubwo nabo bafite uko bizagenda, cyangwa se ni kwa kundi bicara bavuga ati Mana dutabare dore uko bimeze dore uko bimeze, gusa aka kanya ntabwo tuzi uko bizagenda, kubera yuko hari Abanyarwanda benshi bafite amamodoka mu mihanda, bafite ayo makamyo, bafite ibiki, bose dutegeranyije hamwe kugira ngo turebe uko bizagenda, kuko bose Noneho buretse gakeya ndabona dufite ka technical problem, mu kanya turagaruka dukomezamo ikiganiro. murakoze cyane. Ok, ngiye guhagarara hano, hasigayemo umunota umwe, noneho ndongera mboheze link yindi, noneho dusoze urakomezamo ikiganiro aho warugereje, nta kibazo. Murakoze cyane. Navugaga yuko abantu batunze abantu bose ba impunzi zose, uwitwa yuko afite passport witwa yuko ari impunzi, bose barimo guhungetwa muri iki gihugu. Ibyangombwa ufite ibyangombwa avuga ngo afite passport, uvuga ngo afite iki cyangombwa, wese barimo baramufata, ibyo by'ibyangombwa barimo barabibyerekanira aho babatwaye. So ni ukuvuga ngo uwo ari we wese baramusahura, nta muntu usubira inyuma baze ngo mwantwariye ibi ngibi, nta muntu urimo utanga ikirego, bose bose barimo barakukumba babatwarira rimwe. No, sinzi niba hari ikindi. Savio, ndumva nawe yadukurikiranye. Sinzi niba hari ikibazo yaba ashaka kugira ngo akubaze, kubera ko twagize amahirwe kuba tugufite muri studio uri aho ngaho muri Malawi, kugira ngo dushyire umucyo ku bibazo birimo kuhavugirwa, kuko rimwe na rimwe haba hari byinshi cyane biba bivugwa, intabaza aba ari nyinshi cyane. Murakoze cyane. Icyo nashaka kugira ngo nkubaze, ndakumva Savio. Nagira ngo nkubaze ikibazo kijyanye abo bafite amapasiporo, na amapasiporo
yo mu Rwanda cyangwa se yo muri Malawi cyangwa yo yahandi handi wenda baba barabaye imbere. Hari abantu bavuye mu Rwanda bagiye ubundi impunzi zituye Malawi ziri mu bice bitatu wenda mpere hasi gatoya. Hari impunzi zahunze muri 94, hari impunzi zagiye zihunga ubutegetsi bwa FPR, hari n'abandi bantu bagiye baza mu gihugu baje gushaka ubuzima. So abo ngabo baza nyuma baza gushaka ubuzima, baza bafite amapasipoti, baza buri cyangombwa cyose baza bagifite. Noneho hari n'abandi batuye muri iki gihugu bitwa ko ari impunzi bagezemo hano bashaka ibyangombwa by'iki gihugu barabigira, ariko bose hamwe bafatwa kimwe nk'abanyamahanga muri iki kibazo turimo twese. Numva ruko sinzi niba nkusubije neza wenda. Ubwo wenda nashaka kubaza abafite ayo mapasiporo wenda uwo muri 94 pasiporo yaba afite keretse yarabaye nk'ukorana na buriya butegetsi bwo mu gatsiko akaba yarafashe ibyangombwa bishyashya wenda ibyo birumvikana, ariko uw'icyo gihe ibyo nta ataragiye muri bariya bayobotse nk'uko wabivugaga mbere ntabwo yaba afite iyo pasiporo. Ubwo rero ni muri bariya bayobotse cyangwa se utarakomeza aho ngaho utarakomeza n'izo mpunzi hari abantu bagiye basubira mu gihugu nk'uko nabisobanuye, bagiye basubira mu Rwanda kujya gukora. Urabizi neza yuko leta ya FPR ikorana n'abantu yita yuko ari abajenosideri benshi, yagiye ibegera muri mu madiaspora hose. Icyo kibazo kirimo naho muri Amerika no mu za Bubiligi birahari, umuntu akaba yarakoze ibyaha bakaba bashyizeho ikirango cyo gusaba imbabazi bagasubirayo bagakorana na leta. Abo ngabo bagiye abenshi impunzi bagiye basubirayo bakorana na leta bakabaha ayo mapasipoti bakaba buri cyangombwa cyose, kubera yuko n'abakora ubugambanyi akenshi hano muri iki gihugu nizo mpunzi zagiye zisubirayo FPR ikanga bakagirana amasezerano na FPR yuko bagiye kubakorera hanze, ariko ibyaha byabo bipfukiranwe. Numva ruko nagusubiza, ariko abenshi mu mpunzi zo muri 94 zifite amapasipoti, abaje nyuma bari abaje bafite bagendeye ku mapasipoti. Noneho hari abagiye basubirayo nanone cyangwa se n'abandi bahungiye muri iki gihugu ugashaka kuzana umuvandimwe wawe akazira kuri pasipoti, nuko nguko bihagaze. So noneho muri iyi kawo turimo ntawe barimo bacisha inyuma, bose barimo barabafata mu gatebo kamwe. Birumvikana ni ukuvuga ngo ni ukuvuga ngo bose abo bose baje muri icyo gihe cyangwa se abaje nyuma bakaba bafite ibyangombwa n'ayo mapasiporo bose bari mu gatebo kamwe, noneho ba bandi se batigeze babifata bakaba bafite ibyangombwa bya HCR bo nabo babafata kimwe cyangwa bo bari ku ruhande ku buryo bibera mu nkambi batanabakurikirana? Aho niho nshaka kumenya abatandukanye na abo badakurikirana kubera ko batigeze babifata, ndebe niba ikibazo ari abo ngabo bafite ibyangombwa byo mu Rwanda. Uvuze akana, ahubwo nibagiwe kuvugaho abo bose ari abahunze 94, ari abaza inyuma muri iki gihugu, bose baba bafite ibyangombwa bya HCR, bose bajya mu nkambi kujya kwibaruza, bakibaruza nk'impunzi, aruje aje gushaka ubuzima, aruje ahunze, bose baba bafite ibyo bipapuro bya HCR. Noneho ni ukuvuga ngo bose kugira ngo bisanishe n'impunzi, kuko hano
bavuga bati nitujye nidukora ingendo immigration ishobora kudukura mu modoka ikatubaza ibyangombwa cyangwa se hakaba ibintu bya bisa nk'aho ari ugusaka kubaza aho muturuka ukaba wakwerekana icyo cyangombwa. Ari ufite passport afite icyangombwa cyahase. Ari ufite ibyangombwa byahangaha muri iyi Malawi afite iyo icyangombwa cya seri, afite passport, afite niyo ID ya Malawi. Urumva ibi bisa nk'aho ari ubwesikoro impunzi zagiye zisa nk'izikora zigacengera kugira ngo zibashe kuba zadurumbanya bagenzi babo. So kuri icyo ngicyo rero mbajije uti ari abo bafite ibyangombwa ari abameze gute, icyo kibazo kireba uwitwa Maburundi wese kuko niryo zina batwita Maburundi. Ni ukuvuga ngo ni impunzi yaturutse mu Rwanda, umukongomani, umurundi. Ndumva ari uko nagusubiza kuko iki gihugu biranatangaje kubona muri iki gihugu harimo Abahinde, harimo abantu benshi bakora ama business ariko bakatagetinga iki impunzi z'iwacu. Ariko ikibazo gituruka kiba kigaragara kiba giturutse he? I Kigali kwa muri kwa guhungeta biriya General Kabarebe yavuze, ntabwo bariya abantu bavuga ibintu ntibabikore, barabitubwira kandi bakabikora, nicyo cyiza cyabo. So ikibazo kiri hano Malawi bimeze nka kwa kundi utema ishami wicayeho. Niba bampungeta njyewe wahunze, bagahungeta wowe waje gushaka ubuzima, bagahungeta wowe ntore yaturutse i Kigali ivuga ngo uje ngo uhungeta bagenzi bawo bawe, kandi ikibazo cyavuka mwese bakabatwarira mu gatebo kamwe. Nuko nagusubiza Savio, sinzi niba nkusubije neza. Ya nibyo none se ikibazo cya nyuma wenda ubu ngubu none aha ngaha umuryango mpuzamahanga ndavuga HCR yo irimo irabikoraho iki, cyangwa se nta irasa naho yabyirengagije cyangwa hari uruhare rwayo nayo ku bantu bayo, kubera ko abo bamwe hari aho nyine bishobora kuba ko bariya bafite ibyangombwa by'u Rwanda bishobora kuba byabagiraho ingaruka wenda, ariko hari ba bandi bafite ibya HCR bitwa ko ari impunzi badafite n'ikindi cyangombwa na kimwe. HCR irabikoraho iki? HCR yo twavuga yuko iri ne trenda muri iki kibazo kuko nabo bavuye i Kigali bose baza ikagenda ikababarura bose ubu bitwa impunzi, kuko ni HCR nta bushobozi ifite bwo gucagura ati wewe warabeshye, wewe warabeshye. Buri muntu wese aba ari muri database ya HCR yuko ari impunzi. Noneho iki kibazo kijya gutangira habayeho impaka hagati ya leta na HCR. Leta ibwira HCR yuko abantu bari mu habakorera hanze y'inkambi bagomba gusubizwa mu nkambi. HCR babwira yuko nta bushobozi ifite bwo kubikora kubera yuko sinzi niba hari ikintu wari unciye mu ijambo gato komeza nta kibazo nakomeza nkomeze nkomeze HCR HCR ibwira leta yuko nta bushobozi ifite bwo gukora icyo gikorwa kuko bisaba ubushobozi, kuko ntiwavuga ngo ugiye kujyana umuntu mu nkambi ukurusha ubushobozi, nabyo ni ikibazo. HCR icyo gihe yahise yarabyanze muri make, wenda mu magambo make HCR yarabyanze yabwiye leta ko nta bushobozi ifite, ibwira leta yuko igomba gukora icyo gikorwa. Iyo HCR mu by'ukuri yo iricaye, ariko wenda umuntu ntiyavuga wenda iricaye kuko icyo gikorwa kiri gukorerwa impunzi zayo ishinzwe kugenzura, ishobora kuba wenda igikorwa irimo ikora arimo itanga mesaje ku bakuriye hejuru igaragaza ko karengane impunzi zirimo zicamo. Murakoze cyane, ndumva ari uko nagusubiza Save. Ndagira ngo mbabaze noneho ndumva bisa n'ibyumvikanye cyane, dufite umwanya mutoya turimo gusoza ikiganiro, ahubwo Bosco Muhire navuga ngo ni ubuhe mutumwa wasigira impunzi ziri aho ngaho muri Malawi? Ntabwo ari Malawi gusa, turabizi ko muri za Zambia naho ibibazo bihari na za Mozambique, ariko by'umwihariko Malawi
hakomeje kuvugwa bagira mata n'uriya Rene Rutagungira, turabizi ko barya n'abicanyi Kabombo aho bageze babaje gucura inkumbi. Ngira ngo mu gusoza ugire ijambo ugeza ku Banyarwanda ndetse n'iryo ugeza ku mpunzi ziri aho ngaho. Murakoze cyane Bwana Mutuye Mungu. Impunzi yose yahunze ubu yaba ari impunzi iri muri Malawi, Mozambique, South Africa, West Africa. Ibi bintu byo kwirukanka ngo abanyagihugu baratwanze cyangwa batubujije amahoro, ntekereza ko buri muntu wese utekereza yakagombye kugitekerezaho. Kubera yuko dufite gakondo yacu, dufite gakondo yacu u Rwanda, ese habura iki kugira ngo twishyire hamwe cyangwa se dushyire ibitekerezo hamwe tugire icyo dukora dusubire muri gakondo yacu? Dufite ubushobozi, turakora, dufite amakamyo, dufite muri make dufite imitungo ihagije. Nabaza buri mpunzi yose, harabura iki kugira ngo dusubire muri gakondo yacu? Twese buri hano muri Malawi, kirimo kintangaza ni ukubona umuntu avuga ati barampungiye se, reka nshake ikindi gihugu njyamo. Kuki urashaka ikindi gihugu ujyamo? Kubera iki wumva kutasubira muri gakondo yawe? Gakondo yacu ni u Rwanda, igihugu gitemba amata n'ubuki, igihugu cyiswe urw'imisozi igihumbi. Tugire icyo dukora dusubire mu gihugu cyacu. Mpunzi, tugire icyo dukora, yaba ari ubushobozi bw'ingufu, yaba ari ubushobozi buri muntu wese igitekerezo afite, twishyire hamwe aho kugira ngo dutange inama yo guhungira mu bindi bihugu, tujye iwacu, dusubire iwacu muri gakondo. Mutuye Mungu, buri wese ndumva yumvise aho nganishije. Twakagombye kugira imitekerereze izamutse kugira ngo dusubire mu gihugu cyacu cyatwibarutse. Kariya gatsiko karaduhungeta, ni twebwe tugatiza umurindi ko yo kuduhungeta. Kandi ibi byo kuduhungeta ni ubwoba baba bafite, bavuga bati ziriya mpunzi, ziriya mpunzi. So buri twese hamwe, impunzi, yaba ari umuntu wagiye gushaka ubushobozi mu akazi muri ibi bihugu, yaba nde, duharanire gusubira mu gihugu cyacu, kandi duharanire ko igihugu cyacu cyongera kuba igihugu buri munyarwanda wese yisanzuramo. Usubiye mu gihugu cyawe, ntawe uzakwirukaho. Mu gihugu cyawe ntawe ugukubita. Igihugu uba ugenzurwa n'amategeko, ariko hano urahura n'umuntu akaguhungeta, akagukubita cyangwa se akakwambura utwo ufite. So twese duharanire dusubire mu gihugu cyacu. Ubuzima bwa muri Malawi abantu benshi bwarabaryohe, ariko uburyohe bwinshi nubwo tuzabona turi mu gihugu cyacu. Burya uraryama ugasinzi, hano ntawe uryama ngasinzire. So Bwana Mutuye Mungu, murakoze cyane. Ndumva ariyo nama naha impunzi bagenzi banjye, dutekereze kabiri, dutekereze icyo twakora kugira ngo dusubire mu gihugu cyacu. Murakoze cyane Bwana Mutuye Mungu. Murakoze cyane Bosco Muhire. Mukomeze kudukurikiranira ibirimo kubera aho ngaho, bibaye ngombwa ko hari ibindi bishyashya byaje mugishaka kutugezaho, ubwo mwazwaza bahamagara mukagira ibyo mutuganiriza. None Savio, nawe nagira ngo ufate rwose ijambo ryo gusoza, twatinzemo gakeya, ngira ngo rwose namwe mufate ijambo musoze. Urakoze cyane Bwana Francois. Mu by'ukuri ndagira ngo ushimire kuba wantumiye kugira ngo tuganirize Abanyarwanda. Nshimire hariya ni Bosco Muhire. Bosco Muhire twabanye nawe. Nawe mushimire ko mu by'ukuri yatugejeho amakuru abera muri icyo gihugu cya Malawi, kandi ababaje cyane, kandi twifatanyije nabo muri ibyo bibazo barimo bacamo. Mu by'ukuri tukabihanganisha. Ibyo byose birimo biba ni ntabwo ari iby'igihe kirekire, burya ngo nta mvura idahita, nabyo bizarangira. Hanyuma mu by'ukuri ikintu gihe nasigira abumva radio ubumwe, cyane cyane agenda abwira urubyiruko,
Ndasubira ku byo navuze, urubyiruko rwaba ruri no muri diaspora hariho hose rwirinde kuba rwakoreshwa mu bintu bijyanye n'ibyo agatsiko gashaka. Ibi bintu byarabaye biba muri leta zabanjirije ingiyi, ariko byasigiye urubyiruko ibisebe cyangwa se n'ibikomere n'ubu ngubu bitarakira. Ibyo ni ibintu byabaye, ariko leta zose zigenda zikoresha urubyiruko mu gukora amabi, ariko nyuma yaho iyo zo leta zitakiriho urubyiruko ni rwo ruhura n'ibibazo. Navuga ngo urubyiruko ni mwitonde, ibyo bintu mubireke byo kugira ngo mukurikire umuyaga. Nabivuzeho sindi busubireho y'imyaka 20 n'imyaka 60 uburyo wakurikira umuyaga n'ibyo gukoresha, kandi uzi neza ko uwo ufite ubuzima navuga bw'ejo hazaza uracyafite imyaka myinshi yo kubaho, undi iyo myaka iba yamurangiranye nkasumbirigi kabarebe imyaka se ningahe asigaje, ariko ugasanga arakoresha umwana w'imyaka 20 kugeza kuri 30 ibintu byo kujya mu bwicanyi no gukora amabi nk'ayo ngayo. Ibyo ni mu byirinde abo bose bashyirwa mu ntambara zidafite icyo zimaze kujya kwica abaturanyi. Banza urebe u Rwanda uburyo rwari rubayeho mbere y'izi ntambara zo muri Congo, babana neza, bahahirana, bacuruza, bahahirana, ikonomi izamuka, abantu bafite ibintu byose bashaka mu biribwa, bihaza mu biribwa, bihaza muri buri kimwe. Ariko reba, ni ukuvuga ngo Kaga ntabwo akeneye, ntabwo ashaka, ntabwo yifuriza Abanyarwanda ikintu. Niyo mpamvu ubona naho hose akurikirana Umunyarwanda uko yari abayeho neza kugira ngo amwangize. Urakoze cyane Bwana Francois, ndagushimiye. Ubwo naho ubutaha. Murakoze cyane mu izina rya Radio Umwe. Reka dushimire Bwana Savio, dushimire na Bosco Muhire. Tuvuganye ari muri Malawi, nawe yitanze, ni iby'agaciro kuba twamugize muri studio kugira ngo noneho twumve irimo kubera muri Malawi turi kumwe n'umuntu uhibereye. Twongere tubashimire rero, nk'uko bisanzwe rero nanjye navuga ngo Nyarwanda Nyarwandakazi, iki ni igihe cyo kumva ko tugomba guhaguruka tukarwanya uburenganzira bwacu, tukibwira abo mu gatsiko ko abana b'u Rwanda bose bareshya kandi bagomba gusangira ibyiza by'igihugu, kumva ko uzahungeta abantu tubabwira ko ntaho bizabageza, kubera yuko tubizi ko amaherezo y'inzira ni mu nzu, kandi uko bizagenda kose umunyarwanda azibohoza. Yankunda kuvuga ngo ikibazo cy'igihe, FPR ifite byinshi byo gutanga, yakagombye gutanga inda ya bukuru una muri cumi, ibintu byo guhungeta abanyarwanda ikabereka, ahubwo ikaganira n'abanyarwanda, ubundi tukareba uburyo twakubaka igihugu aho umwana wese w'umunyarwanda yaba umutwa, umuhutu, umututsi, babugira amahirwe angana ku byiza by'igihugu. Apana kugira akantu k'agatsiko kari aho ngaho kigwiza ibya rubanda, kagatwara ibya rubanda, kugeza naho bigaragara ko rwose mu gihugu ibibazo byabaye byinshi. Ngabo abasenyerwa ntabone ingurane, ngabo abajyanwa mu ntambara za hato na hato, abo ni abana ba rubanda, mu gihe abana ba Kagame na ba Kabarebe n'abo ba Mubaraka n'abo ba jenerali bose n'abo ba minisitiri n'abadepite bose n'abasenateri, abana babo babohereza kujya kwiga muri Amerika bakagurirwa y'amazu, ubundi aba rubanda bakaba aho bakiga za nine, aho barangiza bakaba bazunguzayi. Ngaha nababwira ngo Abanyarwanda mugomba guhaguruka mukarwanya ubuhake buvuguruye. Nzavuga ngo iyi system iriho ni ubuhake, ni ubucakara, ariho ngaho nkavuga ngo nimudahaguruka ngo murwanye ubucakara, muzaba abacakara, mubyara abacakara, nabo bazabyara abacakara n'igihe cyose. Ni ahanyu rero guhaguruka mukumva ko mugomba guhanira ko mwene Kanyarwanda igihugu cya Gihanga twese tugifiteho uburenganzira bungana, nta n'umwe urusha undi. Kama navuga ngo ibyiza by'igihugu byakagombye kuba ibya bose, apana agatsiko. Murakoze rero munyihanganire, mfite ikibazo cy'ijwi, nagize amanjine, ariko nta kundi turwara tutarwara, imvura igwa itagwa, urugamba tugomba kurwana, nta kundi bimeze. Kama navuga ngo mu izina rya Radio Umwe, kanshimire abo bose twabanye nabo, kandi nkuko bisanzwe biganiro bya Radio Umwe nakadashira, nubwo tukaba dufite ibibazo by'ijwi, ariko ikiganiro twanze turagikora kuko tubizi yuko
turi mu bihe bikomeye, tugomba kurwana urugamba, kandi nk'uko nyambivuga ngo buri mujenerali wese arwana urugamba rwa nyuma, yarutsinda akaba marishari, yarutsinda agapfukama. Kandi nyuma y'ibi byose, Kagame na FPR dufitanye urubanza. Murakoze, mwari kumwe nanjye François Mutuye Mungu nk'uko bisanzwe. Thank you.